nongeye kwishimira kubana namwe muri ibiganiro maze kumenyera yuko dusangiye ubunararibonye tukarebera hamwe ibintu bimwe na bimwe byagiye bifasha umuntu mu buzima, hanyuma tukareba niba hari ikintu twabasha kwigira tugasangira ubunararibonye muri rusange. Ndabashimiye mwese byimazeyo mwakoze subscribe kuri uru rubuga muriho bwa mbere, ndabibashimiye ni by'agaciro kuri jewe. Ndashimira kandi n'abakurikira bino biganiro, wowe utarakora subscribe ndagusaba kugira ngo ntuve udakoze subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byose twateguye bitubashisha kugira ngo duhindure ejo hazaza heza kurushaho. Uyu munsi turaganira uburere bw'umwana w'imyaka 3 kugera kuri 4. Umuhungu wanjye yitwa Trevor, nifuje kubaganiriza uburere bwe kuva gifite imyaka 3, ibyo yigishijwe n'ibyo amaze kugeraho. Imyaka inazayuzuza mu kwa 12. Hanyuma noneho namwe mufite abana, namwe mufite abantu bafite abana, ku buryo mubasha kumenya ese ubundi umwana w'imyaka 3 kugera kuri 4 ni iki abazi gukora, cyangwa se ni iki aba abasha kugira ngo abashe gukora. Hanyuma mbese tugende tureba ibyo bazi n'ibyo babasha gukora. Nkuko nabibabwiye, umwana mutoya atangira gutozwa akiri mutoya kugira ngo agire imyaka ikigerageramo hari ibintu azi gukora, kubera yuko iyo utamutoje hakiri kare usanga kenshi hari ibintu atazi, ugasanga hari ibintu agenda simbuka yakagombye kumenya ku myaka ye. Iyo ndimo kwigisha abana cyangwa ndimo gutoza abana banjye, kenshi ngendera ku bushakashatsi bw'abantu babyigiye, nkareba ese umwana w'umwaka ashobora gukora iki, nkareba ese umwana w'imyaka 2 ashoboye gukora iki, nkareba ese umwana w'imyaka 3 kugera kuri 4 ashoboye gukora iki. Noneho namara kubireba nkagerageza kugira ngo mbashe kumutoza. Iyo ndimo gutoza abana banjye kenshi mbatoza ngendeye ku bantu babyigiye, kubera yuko ndareba nkavuga nti ku myaka 2 cyangwa 2 kugera kuri 3 abahanga babyigiye bavuga ko umwana yakagombye kuba azi ibiki. Ku myaka 3 kugera kuri 4 umwana yakagombye kuba azi ibiki. Ibyo ngibyo nibyo sa nkaho ngenda ntoza abana kugira ngo mbenzi neza yuko nimba afite ubwo bushobozi bwo kuba hari ibyo yakora, ndebe neza yuko koko abishoboye. Trevor rero ku myaka 3 kugera kuri 4 nagiye mutoza ibintu byinshi bitandukanye, harimo nko gutangira kwigaburira. Yatangiye kwigaburira ku myaka 3, ubu ngubu arigaburira. Umwana bakamuha ifunguro akabasha kwigaburira nta muntu umufashije. Guhera mu gitondo, ifunguro rya mu gitondo araryihereza, akiha ifunguro rya saa sita n'ifunguro rya nimugoroba. Haba hari na hagati aho ngaho nimba hari imbuto zihari barazimutegurira akazifata, cyangwa se amata akayinywesha. Ni ukuvuga yuko ubu ngubu rwose ku myaka azagira imyaka 4 mu kwa 12, ariko ubu ngubu tuvugana ni ibintu akora. Ni ukuvuga ngo umwaka utaha kuva ku myaka 4 kugera kuri 5, ibyo ngibyo nzaba narabikuye kuri liste y'ibyo agomba kwiga. Ni umwana utangiye kumenya kwiyambika. Iyo tumuhaye imyenda arayiyambika, rimwe na rimwe ugasanga hari uwo yambaye neza ukamufasha, ugasanga hari iyo yacuritse ibipesu ukamufasha, ariko ibyo ngibyo biguha kumenya koko byibura zino kwinjiza igipesu mu ntoboro yabyo. Ibyo ngibyo nabyo ni step ubona ko umwana yateye. Iyo rero umuhaye ibyo ngibyo bituma agenda abikora, yabikora nabi ukamukosora, yafunga nabi ukamukosora, ariko wamuhaye urubuga rwo kugira ngo abashe kubikora. Azi kwiyambika inkweto, akabanza akambara amasogisi akiyambika inkweto. Wabona atabikoze neza nanone ukabimufashamo. Iyo rero umufashije gutyo bituma agenda bimenya kurushaho. Noneho yasa nk'ugiye kwambuka umwaka wa 4 ajya mu wa 5, ukavuga uti se icyo amaze kumenya n'icyo atazi ni iki. Icya gatatu azi koza amenyo. Yoza amenyo mu gitondo tukamufasha cyangwa nimugoroba, ariko agira igihe wenyine yoza amenyo ye, tukamureka akayoza mu gitondo, wenda tukamufasha nimugoroba agiye kuryama. Ibyo ngibyo bituma nawe abimenya, agenda areba uburyo bikorwa, nawe umufasha kugira ngo nimba yabikoze nabi mu gitondo nimugoroba ubashe kubimufashamo abikore neza. Ibyo rero ni bituma umwana agira ibyo amenya. Iki ni igihe cyo kugira ngo umwana agire ibintu bitandukanye amenya, kuko abahanga bavuga yuko
afite ubwo bushobozi muri we. Niba afite ubwo bushobozi muri we rero wimwima amahirwe yo kugira ngo abashe kubikora. Ibintu byose abikorerwa, kuko nadatangira hasi abyikorera uzasanga ageze mu myaka 7 8 atanabikora neza, kuko uko agenda abikora niko agenda binoza kurushaho. Ikindi yikorera tutagize icyo tumufashamo ni ibijyanye no gukina. N'imyaka ye irabimwemerera, usanga yikinisha, ntago akeneye umuntu ubumwicaye iruhande kugira ngo abashe kumukinisha. Umwereka uwo mukino wenda uko awukina, kenshi umugerageza kumuha imikino itamworoheye, nubwo bwose ashobora gukina umupira, akaba yakora ibindi, agatwara igare, ariko ugerageza no kumuha imikino ituma ikuza ubwenge bwe, kuko iyo umufashije gukuza ubwenge bwe akabasha kubona kano kantu katajyamo hano akakajyamo ahandi, bituma abasha gutekereza vuba, akaba yabasha no hari utubazo tumwe na tumwe yakwikemurira cyangwa yakwibaza. Mbese bikuza ubwenge bwe ukurikije uko babivuga. Ikindi murabizi yuko ari umwana ubutangiye kujya ku ishuri. Ni umwana ubutangiye kujya ku ishuri mu kiburamwaka cya mbere. Aba afite ibintu atangiye kumenya kwiga. Uramuha rero ukamugerageza kugenda ugira ibyo umuha umunsi ku munsi akabikora, atabikora neza ukamukosora, aho biba bikeneye yuko umufasha. Ibyo amaze kumenyera ukagerageza gukomeza kubimuha kugira ngo abimenyere neza, bibe ibintu biri muri we, bitaba ari ibintu ashakashaka ahandi, ariko ahubwo biba ari ibintu biri muri we, abashe kubimenya, abimenye neza. Ikindi ni umwana ushobora kukubwira, akaba yakubwira inkuru, akakubwira inkuru z'igitabo yasomye, cyangwa se akakubwira inkuru yumvise wenda muri katuni cyangwa ahandi hose aba yagiye abona amashusho atandukanye. Ibyo ngibyo rero urabireba ukabasha kugenda ukurikira, kuko ugenda ukompara. Ese ku myaka 2 byari bimeze gute, ku myaka 3 byari bimeze gute? Namwe mufite abana muragenda mureba, ese ikigero mufite niko bimeze. Ku mwana wawe w'imyaka 5 ese bino abasha kubikora? Niba atabasha kubikora umufashe kugira ngo abashe kubimenya. Niba atabasha koza amenyo umufashe kugira ngo abashe kubimenya, kuko nimba umwana w'imyaka 4 abishobora, wakwibaza uti umwana w'imyaka 5 n'itandatu kubera iki atabishobora? Biva mu gutozwa, byose biva mu gutozwa. Wowe urebye ino channel bwa mbere, ndagusaba kugira ngo ntuve udakore subscribe, kugira ngo ujye ubona bino biganiro byose dusangira, tukarebera hamwe ibyo twakoze bigakunda, hanyuma tukabisangiza abandi nabo bakareba ese icyo bakora n'iki, kugira ngo duhindure ejo hazaza heza kurushaho. Ikindi Trevor yikorera ni umwana wiryamisha, kubera yuko usanga kenshi abana bo muri iki kigero badapfa kuryama nta muntu baryamye iruhande, ariko byose bituruka uko umwana yakuze, kubera yuko iyo umwana icyo umumenyereje nicyo afata, kubera yuko bavuga yuko ngo umwana apfa mu iterura. Niba umumenyereje kumuterura cyane, uramuterura nyine akahora azi yuko ugomba kumuterura, ariko kumuterura si bibi, ariko ugomba no kumureka rimwe na rimwe kugira ngo agire ibindi bintu amenye, kuko uyu ni umwana utangiye yagiye ku ishuri amenyana n'inshuti ze, agenda cyane hari ukuntu agenda amenyana n'abandi, bigasa nkaho atakikuriho cyane, ariko umuha ako kanya nyine akabasha gukura. Abahanga barabisobanura neza, bakakwereka ikigero cy'umwana n'ibyo ashoboye gukora n'ibyo adashoboye gukora. Ngarutse rero ariryamisha, ni umwana wiryamisha, akajya mu buriri, ntawo muramuherekeza, ukamusezera akaryama, arirarana, ntagire ubwoba. Kandi icyo dukora ni ukujya kumurebaho gusa nijoro, kugira ngo turebe ko yiyoroshe neza, kugira ngo turebe yuko nta kibazo gihari. Ariko ubundi ni umwana wirarana, nta n'undi muntu umusinzirije, ukamusezera igihe cyo kuryama cyagera agasinzira. Ikindi ntabwo akigira umwanda, niko nabyita, ntakikoraho pipi, ntakikoraho kaka, ibyo ngibyo byose yarabiretse. Hagati y'imyaka 3 yajyaga acikwamo, ariko ubu byararangiye, haba ku manywa haba nijoro. Ku manywa ni umwana witwara kuri toilette, iyo akeneye kujya kuri toilette arijyana, nta muntu ahamagara ngo ngwino ntware, oya aritwara, agahamagara gusa iyo akeneye iyindi suku, wenda hari kaka agiye gukora agakenera ko bamuhanagura. Ikintu tumukorera gusa ni ukumuhanagura, ariko ibindi byose arabyikorera, kandi akamenya yuko nimba avuye kuri toilette agomba gukaraba intoki. Gukaraba intoki yarabimenyereye, umufasha
kugira ngo abashe kubikora. Ariko nabyo ntabwo bibakangurira, ubundi uramwereka ukamwerekera agira gutya ukabikora areba, hanyuma ukamuha amahirwe yo kugira ngo abashe kubikora. Ibyo ngibyo ni ibintu Trevor akora. Impamvu kinakoze ino video ni ukugira ngo mbwira abandi babyeyi barebe ese umwana akora ibiki, ese icyo kigero ku mwana wakuze neza utaragize uburwayi runaka ashoboye gukora iki, kubera ko usanga tugumana abana tubita ababebe kandi abize ubumenyi bwabo bazi imikurire yabo batubwira bati uyu mwana ashoboye iki. Ni byiza rero yuko tureba icyo umwana ashoboye buri myaka ye, buri kigero cye, hanyuma noneho twebwe nk'ababyeyi tukagerageza kubafasha kugira ngo icyo kigero babashe kubikora neza kurushaho, tubibatoze babashe kubikora, ntitubime ayo mahirwe, kuko usanga kenshi turwana no kugira ngo bamenye ibintu byinshi bagikura, kandi bakagombye kugenda bakura babikora, bakabikora nabi, bakabikora nabi, ariko tugenda tubakosora ku buryo bagera igihe bakuze babikora neza. Uyu nguyu ni umwana utangiye kuvuga ibintu byinshi bitandukanye, ashobora no kuvuga inkuru mwavuze akabasha kuyisubiramo. Kenshi rero usanga asubiramo amagambo yakoreshejwe mu rugo. Ahangaha niyo mpamvu umuntu agomba kumutoza ibintu byo kuvuga byiza. Ntusange ari wa mwana uvuga amagambo adakwiye, kuko asubiramo ibintu byose byavugiwe mu rugo. Ibintu byose byavugiwe mu rugo umutwe we ubifata nk'ako kanya. Ni byiza rero yuko tumenya ibyo tuvuga, tukamenya amagambo dukoresha, kuko nimba uri wa muntu ukunda kwimyoza, nimba uri umuntu ukunda gucura ingoni, rwose arazicura kuko aba arimo kukureberaho. Ibyo umuntu amubwiye ni ibyo ngibyo. Iyo umucyashye ukavuga nabi cyane, nawe azi ko ari uko nguko nyine bigenda. Ahangaha ni ukwitwararika cyane, tukamenya ibyo tuvuze, kugira ngo atabari ibyo afata ugasanga buri munsi ahora asubiramo ibyo bintu. Hari n'igihe abivuga ukikanga, ukashaka aho wihisha kandi atari wowe wabivuze, kuko biba bigaragara ko ari ibintu bivugirwa iwanyu, biba bigaragara ko ari ibintu byavuzwe kandi bivugirwa iwanyu. Urumva rero kuko utazi ubivuga, kenshi iyo muri kumwe nyine bagira ngo niwe wabivuze. Amagambo rero akoreshwa mu rugo ni ukuyitaho cyane kugira ngo umwana agafata ibitagira umumaro cyangwa ibitutsi n'ibindi byose akaba ari byo asubiramo, kuko abagufatiraho nk'urugero rw'ibyo bavuga nawe akumva agomba kubivuga nk'uko wabivuze. Ibindi bintu urebye bidufasha mu mirerere ye ni ku bijyanye na rutine, ku bijyanye n'ibintu bimwe na bimwe duhozaho kenshi, kubera yuko iyo ari igihe cyo kuryama barabizi yuko hari ibyo twiteguramo kugira ngo turyame. Wenda nzagirira umwanya wo kubaha iki kiganiro cy'ibintu duhozaho buri nimugoroba dukora ku buryo bitagorana. Niba azi yuko yamaze gukaraba, niba azi yuko bamaze kumugaburira, niba azi yuko wenda amakuru avuyemo, kubera tureba amakuru y'Ikinyarwanda, akaba azi yuko twamaze gusenga, ikindi abazi gikurikira ni ukuryama. Nzabasobanura neza mbabwire uburyo bwa rutine. Iyo umwana amenyereye rutine biroroha kumurera, kuko abazi ko ibintu bikurikirana, akamenya amasaha ye yo kuryamiraho ahoraho. Uyu munsi utamuhindurira ngo yaryamye saa 3, ejo yaryamye saa 4, uyu munsi yaryamye saa 1. Ibyo ngibyo ni ibintu bimwe bidufasha kugira ngo abashe kumenya ibintu bikorwa, ntitumucange mu mutwe, ntamenye amasaha yo kurira ngo uyu munsi kurya byabanjirije koga byabanjirije amakuru, mbese ugasanga tubora tubivanga, ntabashe kumenya uko ibintu bikurikirana. Ariko iyo ugenda umwereka, iyo ufite gahunda y'urugo igenda yerekana amasaha umwana akorerwa ibintu bitandukanye, ntago bigorana kugira ngo abashe kubyumva, arabimenyera, hanyuma noneho nawe akaba azi ngo hakurikiye iki, harangiye iki, hakurikiye iki, mbese ikaba rutine mwese mugenderaho mu rugo, akabasha kuyimenyera. Ndabashimiye yuko mwakurikiye kino kiganiro kidufasha kugira ngo turebe imirerere y'umwana w'imyaka 3 kugera kuri 4, ibyo azi gukora yakwikorera wenyine, nta wundi muntu ubigizemo uruhare. Ariko birasaba kugira ngo ababyeyi twebwe tubigiremo uruhare rwo kubibatoza, tubareke babashe kubikora, tubahe rugari babashe kubikora, hanyuma twebwe tuzemo tubasha kubakosora.
ndabashimiye mwese mwakurikiye kino ikiganiro cyakozwe kugira ngo kidufashe kugira ngo tubashe kumenya uburere bw'umwana w'imyaka 3 kugera ku myaka 4, ibyo yabazi n'ibyo twamutoza kugira ngo abashe kubimenya. Namwe mufite abana bakuzeho gatoya murumviraho, hanyuma mumenye ese umwana wanjye w'imyaka 5 azi gukora iki ukurikije n'uyu nguyu. Ubwo bumenyi umenye yuko umwana w'imyaka 4 ashobora kuba bizi, hanyuma turusheho kugira ngo n'umwana w'imyaka 5 cyangwa imyaka 6 abashe kubyikorera. Ndabashimiye rero mbikuye ku mutima ko mwakurikiye kino kiganiro kandi kiri budufashe twese. Uramutse udafite umwana cyangwa se ukabuza umuntu umufite, ndagusaba kugira ngo kimwoherereze kugira ngo arebe, ashyire ku munzani, arebe ibyo umwana we yabazi gukora, hanyuma abone yuko koko hari n'ibindi yakabaye azi gukora. Ntuve ku rubuga udakoze subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byose twakizeho bidufasha guhindura ejo hazaza heza kurushaho. Ciao ciao, Imana ibarinde.